Yasanze mvuye ku kazi, byari nka saa 6, saa 7 z'ijoro, ndushye, igitotsi cyanyishe. Ndambwira nti, "Ariko wandeka nkiruhukira." Abantu baje kudutera ubwoba, batubwira ngo, kandi icyo gihe nyine twari tumeze nabi, batubwira ngo murabizi ngo murapfuye, amahanga yose abakoraniyeho, noneho haje n'Abafaransa bazanye intwaro, bazanye ibintu byose, ati murapfuye. Umuntu anzanira ibaroha nako telegaramu, niko yari inameze, aza kumbwira ngo ati murashize rwose, afite n'ubwoba, aravuga ati mugerageze mwifate neza. Ndamubaza ni wowe se kubaye hano ibi byose kurinda tugeze uyu munsi urundi.